Nitwa Eric. Okay, njye nitwa Monica. Cecekera. Ubundi se aragukingira, ubundi ashaka kubera iki? Ntabwo igihe cyo gushaka kiragera, uracyari mutoya, nakureke. Uravuze? Nta mafaranga yawe mfite. Wowe byarakunaniye, umukobwa naramugwaye, wananiwe gutereta, akura n'izindi mbaraga z'umubiri. Ubu narabahagurukiye hasi hejuru, ajya hasi njya hejuru, azaca iyo mu nyanja ntega ubwato. Rero ntabwo nagufata ngo ukundane n'umuhungu nkawe wirirwa mu nzoga, egare w'inzererezi. Eric udakwiyana Ako papa, utambwira ko uyu nguyu ariwe washakaga kungurisha? Ujya kuncururiza umwana, nta n'isoni ufite. Mbagurisha ibiki? Isoko ugenda, isoko ugenda. Nawe nturi shyashya. Washya nongeye nanakumbanyura usohokera mu Naba, sohoka se. Kandi ukunda intambara wa mugabo. Rwana, rwana. Mama n'ubundi yambwiye ko abantu banywa inzoga wagira ngo ntabwo baba batekeye. Uriza guki shenzi? Uriya mwana nanjye mufiteho uburenganzira. Yamaze, umwana ni uwanjye, nyamara ngukubita gake. Mwe mumucikanye rero munsi ntabwo akemba kashobotse. Uri serious? Yes, I'm serious. Iki ni cya cyuhi cyaneye. Uvuze ngo iki? Ngo iki? Ndwanyaho. Iki ni cyo gihe ngo leta indenge, itegeko rindenge, ahubwo mushaka abavoka benshi bazakuburanira. Ariko piri nawe nizerega. You know what, ndashaka ngo nsohokere mu nzu. Eh? Nuko bigenze. Nuko bigenze, njye biranshimishije, siko mbona mwe mutishimiye.